zemizoshobora gukora iki kugaragara so ahari ndashaka kugira ngo dutinde amakosa namwe murayaza kurwa twirinze kujya muri tezi y'amakosa ariko video turazifite links turazifite zimwe twanaziplayinga mu kazi reba ngira ngo bashobora kuza kuziduhereza kugira ngo bigaragare icyo tuvuga yuko kidashingiye cyane cyane nk'iya yajyaga ukwezi muri rip muyibonye namwe ubwanyu mwavuga muti uyu muntu koko ibintu yakoze noneho tubona muhamagara na mbere yuko ajyayo nyamuneka erekeka kariya kantu bashobora gukoresha umukozi ashobora kukugezayo ariko kuri hano basuzugura ibintu wagira ngo twari tubizi ko hari n'abandi babyumvise hari tukishyira amasaha angahe twumvugagize muri rip ngo ni muntabare ngo mumfashe mve hano urumva kandi wabanje kumwereka yuko ibintu yakoze birashobora kugitinya akabikura sino tuvuga biri very serious hari ababikurikirana hari ababareba amakosa mukora so it is very clear yuko ibintu tubitekerezaho tukareba uburyo twakumira amakosa dukora so twagerageje gupropozinga guidelines ariko impamvu tuzipropozinga ni ukugira ngo tuzunguraneho ibitekerezo ibitekerezo izi guidelines zirajya muri domaine public turaza pipiye kubera ko mbega umuhanga muri abanyamakuru ariko hari abandi batari abanyamakuru ba uploading ibintu uko bishakiye bakoresheje either whatsapp bakoresheje facebook bakoresheje twitter twebwe turanga turi great inama bajya kugaho itangazamakuru ariko public tutazi nayo dukwiye kwihereza iki ubufasha kugira ngo ibyikora ibikore muri limit za policies zigenga izi mbuga ndetse n'amahame agenga umwuga w'itangazamakuru siko bimeze so the purpose of this meeting ni ukugira ngo tuganire kuri izi guidelines twumve niba zisavinga our context twumve niba ariyo zitwa kongera ngo kuko aya makosa murayazi murayabona arakorwa twumve inama turebe yuko aricyo twafasha sosiyete yacu natwe twifasha kugira ngo tubashe gukora ibintu binoze kandi bizima nk'uko nayibabwiye ingingo ya 19 ngira ngo w'itangazamakuru iravuga ngo buri muntu wese every person iyo wavuze every person bashatse kuvuga yuko ntabwo bireba professional journalist gusa ngo yemerewe kwakira kohereza ubwo ni kudiseminatinga cyangwa se gutangaza amakuru yabikishije kuri internet buri muntu wese akoresha imbuga za internet facebook social media instagram n'ibindi n'ibindi byose arabyemeye kandi wavuze iki amakuru bishatse kuvuga iki buri muntu wese yivuze a professional journalist gusa tegeko ryavuze ariko mu ngingo ya 20 ngira ngo itari aha ngaha ntabwo wagiye muri slide iyo iravuga ngo igihe ubikoze ugomba kubahiriza amategeko agenga ibitangazamakuru bikoresha amajwi n'amashusho n'ibyandika ayo mategeko ni ayahe amwe muri yo asaba yuko abantu bakora ibintu kinyamwuga kuko itegeko igihe ryateganyaga yuko tuzava muri statute tukajya muri self regulation bivuze yuko amahame agenga ibyamamazwa byose ibitaho ku mbuga nkoranyambaga content bigomba kubahiriza iki amahame agenga iyo serivisi umuntu aba amutse cyangwa se akora ahandi harimo no kuba waba registered kugira ngo ibyo ukora ubashe kuba accountable igihe warenze kuri amahame cyangwa se warenze ku byo icyo bisaba kugira ngo unakore ibintu binoze harimo no kuba registered cyangwa se ukaba credited kugira ngo bigufashe no kuba wabona amakuru yandi magambo iyi principe ni ikintu cyitwa citizen journalism yarafunguye kuko nta kundi byagenda impamvu tubona uyu munsi buri muntu wese afungura TV uwishoboye atari itangazamakuru ni uko iyi ngingo yabahaye rugari ariko kuba rugari ni ikintu kimwe ariko no gukora ibintu bizaba bitazagushyira mu kaga ni ikindi kintu si byo turushaho kugira ngo tuganire ni iki umuntu ashobora gukora kugira ngo ibyo akora bitamushyira mu kaga n'ubwo itegeko rimwemerera gukora ibyo akora akabyapfundinga ni guidelines
ariko dushaka ko tuganiraho tukumva niba zifite ireme niba ari tuzigura tukazinoza kugira ngo tuzibahe maze muzikwirakwize muri sosiyete ibashe kuzimenya. Ikintu cya mbere nk'uko biri no mu ngingo ya kabiri y'amahame mbwa w'itangazamakuru, ikintu cyitwa honesty na search for truth, kuba umunyakuri no kugambira gushakisha ukuri mu byo utangaza. Muzimu bya fake news. Fake news ni ijambo rimaze gukomera ku isi. Abandi baravuga batakoresha ku fake news, dukoresha misinformation, kuko fake news bitari igaragaza yuko hari imbaraga abafite ububasha bashaka gukoresha kugira ngo barwanye itangazamakuru. Ikintu cyabaye fake gituma n'uwagikoze aba fake, bityo sosiyete ikamubona nk'umuntu uri fake, ku buryo ashobora no kuba target on the basis y'uko ibiki fake. Ayo tibaye misinformation cyangwa disinformation, umuntu ashobora kwibeshya, ashobora kuba yarenga imbibi zimwe na zimwe atabigambiriye, ku buryo yagarura agashyirwa mu murongo. So whatever the case, iyi ngingo igamije kugira ngo ifashe buri muntu wese utangaza amakuru, yaba umunyamakuru, yaba sosiyete, umuturage, guharanira gushaka ukuri mu byo atangaza no guharanira kuba umunyakuri. Nicyo iyi ngingo ahanini ivuga, cyane cyane murabona kano kantu right information. Right information ni constitutional right, article 38 ivuga yuko buri muntu afite uburenganzira bwo guhabwa amakuru. Ni ukuvuga ngo umuntu, yaba umuntu fiziki cyangwa se umuntu mora, iyo adaha amakuru ari ay'ukuri bituma judgment ye ayishingira ku kinyoma kandi ukuri guhari. So gutanga amakuru n'ikintu, amakuru y'ukuri ni ikintu umuntu wese uri muri sosiyete w'imfura, umuntu wese uri muri sosiyete wumva yuko ayifurije icyiza yakazirikanye muri we, nagenda ushaka kuri WhatsApp uretse n'ibijya muri media mbere yuko kidistributinga, baza ukushoninga iki kintu ngiye gufigira mu bandi ukuri kwacyo ni ukuri. Kuko umuntu ahimba igihuha bugaca cyakwiriye imitwe y'abantu bakagifata nk'ukuri, ugasanga umuntu umwe ari sosiyete yose. Tanzania mbere habaye isage ikomeye cyane, muzi igihe cy'amatsunami n'ibiki byose akubita n'imyuzure za Zimbabwe nayo ikubita. Umuntu yari yicaye ahimba inkuru y'uko ngo port ya Dar es Salaam hagaragaye umuyaga ukomeye ugiye gukubita ugatwikira ugasubira Dar es Salaam yose. Mu masaha abiri nyuma y'icyo gihe amaze kugipositinga, abantu bagaragaje ubwoba bahunga mu mujyi wa Dar es Salaam, traffic irahagarara, ibiti byose birahagarara, mu mwuzuro uraje bose bahunga ariho basohoka. Murumva insecurity uwo muntu yateje, traffic akazi karahagarara, ibintu byose mu mwuzuro ugiye gusupinga umujyi wa Dar es Salaam. So abantu ntabwo bajya conscious ku kintu cyitwa ukuri, niyo cyaba ari akantu gatoya impact ishobora kugira yari ikinyoma. So gutangaza ibintu ufitiye ukuri kw'impamo ni ikintu gikomeye cyane. So niyo mpamvu iyi ngingo tubitekereza yuko yafasha abantu batangaza inkuru kuri murandasi, cyane cyane kuri YouTube, kuko niho henshi tubona bimaze kujya presence na followers benshi. Kuko abantu gusoma bisanga by'abamenyi ni bati bishaka cyane, bishaka ikintu bumva banareba bitabagora n'ayandirimbo mu ntunguri, nibyo bishakira ibintu bumva bakareba bagafata. So ni ngombwa yuko abantu bari aho ngaho tuzirikana iri hame kugira ngo dutangaza biba ari ibintu dufitiye ukuri kw'impamo, ukuri kw'impamo. Binyibukije kuba muri gande one of the discussion is yambaza ariko ibyo uvuze ni ukuri, bakubaza muri aspect y'uko ari umukristo ati ibyo mvuze ntabwo ari ukuri kw'imana, turi ukuri kw'impamo, ati ukw'imana kuba mu ijuru, ati ukw'impamo kuba mu bantu. Reka dushake ukuri kw'impamo kugira ngo ariko dutangarize abantu kugira ngo bafate decisions zabo on the basis y'amakuru bafitiye ukuri. So tuzirikana yuko right information ariyo tuba dusavinga buri wese aba akeneye amakuru y'impamo kugira ngo amufashe. Ikindi ni incitement to hatred, violence and obscenities, ni tuba twabivuzeho.
bituvuga yuko members of the public should avoid applauding or disseminating content that is biased, hateful, misinforming, misleading, and inciting hatred of whatever form. Racial all content that is inciting violence, obscene, and encouraging hostility or promoting doctrine shall be avoided. Violence, hatred, and obscenity. Even if you have a policy on YouTube, we are not going to have a trial. When the YouTube harakana ishyiraho flagging, your content is falling on these categories. But if you have no categories, you can't do it. Iyo umuntu ashoboye kureba content akavuga ati iyi content iraviolate mu mahame mbonezabupfura bwa sosiyete, hari akantu bashyiraho yuga kiritseho ugaflagina iyo content iri kuri iyo TV kugaragaza kategori yaho iyo content ifite ikibazo. YouTube ifite abantu bamonitoringa nuza zabo 24/7. Iyo ikomeje kuba consistent muzabe barayibuka bakayikuraho. Iyo bishobora kuba itarayimenya, niyo mpamvu abantu barimo kungukira muri iyo ignorance. Ariko umunsi abantu batangiye kumenya bakajya bafuraginga content ziba published, bizadisiplininga abantu bapodinga ibintu bidakwiriye. Ariko in the meantime, icyo dushaka mbwa muri professional, muri mwuga mushaka yuko bagiriye akamaro, reka tugerageze kuavoidinga ibi bintu. Ariko tunakangurira sosiyete kubimenya. Nabyo ni social responsibility dufite. Kwica sosiyete, kuyikangurira kumenya ibintu yuko bidakwiriye kuba byatangazwa, ibintu bihembera urwango, ibintu bikangurira violence n'urukozasoni ku mbuga nkoranyambaga aho ziva zikagenda. Tubyirinde ariko tunakangurira n'abandi kubyirinda. Nicyo self regression ivuze mu ncamake. Politike tumwa self regression ni ukwigenza no kugenzura. Naguze kese rutse ko yati wifi nzi ni 20 z'amadorari. Nago muyizi. Yawe ya YouTube. Nayo genda kumenya nk'ibyo kwezi. Umuntu wakoresha advertisement kugira ngo yibikoresho by'abana ayishyira kuri YouTube. Baramureka. Bafayini za YouTube. $20 million if I remember very well. Ni kese yabaye recent ntabwo ari kera cyane. Ubundi wabanga child exploitation ubundi turaza no kubera ibyo bivuga ni ukuvuga ngo ugomba kubikora with the consent of the parent, kuko nuvuga yuko umubyeyi by the time ajya kwemera yuko umwana we ajya kuri YouTube nuko yumva yuko bifitiye inyungu umwana, bidafitiye inyungu ushaka kubyungukiramo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri bitari butume umwana bahamba, kuko umwana muri sosiyete n'umunyantege nkeya agomba kuba protected, sibyo? Niyo reason baba fine is around $20 million. Ni kesi nyamwana bw'imaze amezi abiri, just in the past it was on BBC na za CNN yaravuzwe cyane. So nawe ni nk'ibyo ngibyo. Uriya musore nubwo ari umusitari ariko ni umwana, Fabrice. So it is very important ibi bintu tubimenye, tubyirinde. Ariko tunakangurira sosiyete kubyirinda. Ibintu bikomeye cyane. Kuko the bottom line nagura umu exploit ngo uri muri ikuri nkura urubaka umwana.
urimo urubaka umwana nago exploit ariko ari abikoresha to exploit aba nabo ari byo rero niyo mpamvu yo kwishyira uriya n'ikindi abantu babo tureke naba zikushaho kujya kuha ijana na mugiye kumubaza ibintu atagifite conscience yo gukurikirana yo gusesengura yo gushyira ku murongo umuntu yubatse legacy ubuzima bwe bwose ariko igihe ageze mu ntege nkeya atagitekereza ibintu biri ku murongo mwiza mugiye gusenya rya zina ryose yubatse icyo mu bihugu byatembere za burayi n'ahandi bafite amategeko akurinda kuba wabaza umuntu nk'uwo nguwo byaba ngombwa akagira umuvugira uzi ayo mateka ye cyangwa isubiza akaguhaye akagishyira mu murongo ukeneye ukwiye abandi navuze abana hari abakuze cyane abagatatu ni abarwayi bo mu mutwe abo mwitaga abasazi ubu ngubu abantu benshi barahanga babonye umusazi uvuga ibintu bidasanzwe baba babonye content iremereye batitaye ku cyari cyo ayo mategeko abandi hari amategeko abarengera aba kane ni abantu bari muri circonstance condition ziba dezimaniza zibatesha umuntu kubera ko umuntu yafashwe n'abanyabubasha cyangwa n'umuntu umurusha ingufu ni umukozi wo mu rugo wawe ntibatera ipasi ukumva ngo nyirabuja muteye ipasi ukumva ngo yakubiswe izakabwana yagize ate noneho kubera ko yakorewe iyicaruzo cyangwa ibikorwa ndengakamere wowe ukavuga ngo sinjye wabikoze ntacyo ndabimurika iyo umuntu yakoreye ibintu bimutesha agaciro bimwambura ubumuntu bimutesha ubumuntu muri ibyo bihugu byatembere hari amategeko arinda abantu bane abana abantu bakuze cyane abasazi cyangwa rwego umutwe nawo bantu bateshejwe mu muntu n'umuntu twa kwibwira ko bafite ububasha buhanitse ibyo bintu muzadusabira nabyo bijye mu mategeko azi twasabye ko bajye njya muri gaide zatufa ko ibyo byumvikana cyane urabivuze bitanyiruka
content dukunda kubona za muzeyi mpisi abantu baboardinga babona abantu bagenda bakora fun about nyuma yavuze ariko batakonsidariza wenda yuko umuntu ntiginyeze z'ubusaza urumva ashobora kuvuga ikintu wowe ukakivanamo ukagikora fun ariko mu by'ukuri urimo uramuhohotera urimo uramuhohotera ibyo byose ni ibintu bikomeye cyane twatekereza urakoze William kuduhaye iyo angle nayo turayikoze neza turi kumwe nayo yajya muri guidelines kugira ngo zifashe abantu kujya bamenya uburyo bashyiraho imbibi mu byo bakora byose bakagira so ikindi ni respect of private life and human dignity murabizi ko defamation yavanga mu mategeko yacu ahantu ariko umuntu agahurudukana komanteri ngo niko ni wabo babaye ibyo bintu bigatambuka ndetse bakavuga n'amazina yabo bakavuga bati njye mbonamo ibintu byinshi bavuga ngo ariko izi comment niba twe nk'abanyamakuru dushobora kugira icyo tuzikoraho mwaretse tukarwana n'ikintu cyo kwanga ko umuntu aza kufata uburakari n'umujinya na frustration zose asanzwe afite ku wundi twebwe ntitukomeze kuba cano y'amakimbirana abantu bafitanye cyangwa n'ibikomere byabo nacyo turamutse ari ikintu twashobora please nk'aba editors mu byiteho urakoze ahaga umutwe bahoraho umurwayi w'umutwe uhoraho byiteka kwera ko niko yavutse cyangwa yagize accident arwara mu mutwe giteka ariko akana arwaye mu mutwe bagateganyo deception trauma depression umuntu ashobora kuba deprimé yagize trauma ukamubona ataye umutwe ari kujugunya imyenda mu kirere hose ukavuga uti ah uriya ni muzima sanga tumuzi ariko cyagihe yagize ubwo burwayi bwo mu mutwe bw'akanya gato gatewe na depression cyangwa se dissociation sanswe cyangwa se trauma uwo nawe abaruga mu bantu bari vulnerable bagomba kurindwa undi none nabagenzi banje turimo turabiganira dukeneye kureba icyo dutangaza wenda bicyacu mwavuze cyakisi umuntu aravuga ati kisi atite kuri content ibyo kisi ari buvuge ariko ndamucuruza abantu baramureba kuko hanzanga dufite society so kubabesha dufite society ikunda byacitse ubu na prodins kigana mvango ni kiganiro nda isesengura makuru cyakiyo festivalore nka prodinga ambare kumutanga rugero kana nkurugero kundi muntu tari hano kandika Claude afatiwe mu cyo ari gusambana ubwo iki kiganiro ka Kiryo Festival kirimo ubwenge bwinshi ariko ntabwo bazakireba noneho twe society dufite hanzanga ikeneye byacitse nkuba hari umuntu heritse kumbwira ati ese bira bintu birwamo bya advocacy story kuko nge niyo style yange kugira ngo abaturage nkabakora ubuvugizi nakindi nkabishira kuri YouTube channel yange umuntu arambwira ati siko uploading uburayi uzabona amafaranga uti namwe ni uploading uburayi uburayi nibyo nzabona amafaranga nzabona views abantu babirebe cyane ariko mu gihe kiri imbere burabura hari igihe bazaba utakigezwe kandi society dufite hangana ubw'ikeneye kureba uburaya cyane nkinjiza amafaranga nta nyungu nge bizangirira nongera gutanga urugero na meritse gushyiraho inkuru umuntu arazishyiraho comment ngo dore icyo kinyamakuru cy'igihutu naragiye njya muri settings icyo gitekerezo manza kumwandikira ntabwo byemewe niba ubona udafite igitekerezo cyubaka ujye usoma wumve ureke utange igitekerezo umuntu ahita anyandikira ngese ngo zikuri yari umukiriye uri kubwira nabi naragiye mfata cyagitekereza yantutse ikinyamakuru cy'igihutu
ngikura njya muri settings igitekerezo ngikuraho narya ni byose byaje bikivugaho byose mbikuraho icyo numva rero nk'abagenzi banje twite ku cyo tugiye gutangaza twirinde kuvuga ngo hagiye kuza amafaranga uko ni wita ku mafaranga nibyo urayabona pe ariko nago uzahubatse society kandi ikintu cy'ambere twenge itangaza makuru kiri cy'ambere no kwigisha nibyo kwigisha ngo ngusambanye nushiraho ngo doroko ngo banyaza niko njyamo nabishiraho da ntago bajya bitinya ntago mbeshe ngo dore uko banyaza ngo bakora gucye gucye bakazamura gucye bakamura gucye ubona wajya ndi ibintu mushimishije birira bikora kwinjiriza amafaranga ariko society wishe wishe abantu benshi hari icyo muranyihanganira mbivuge ingofero imwe nyikuyemo birira nabyo birakorwa nibyo nizo obscenite ni content ku bantu runaka ariko ikaba protege umuntu wese nta accessing ngira ngo ari byo tutari bushobora kurwana nabyo ntabwo abantu bose bazaba abubahiriza umuco uko tubitekereza Rome idéal n'existait pas iyo ubifashe ukabizugunya muri rubanda umuntu wese ashobora kubya accessing nicyo kigenda kikaba ikosa rikomeye ari naryo ngira ngo abantu barebaho tutaragera kuri technology iproteja inkuru irimo ibyo ngibyo bamwe bita iby'abantu bakuru abandi bakabyita des obscenite icyo gihe nahitamo kutabitambutsa kugira ngo uwo ari wese atabigwaho n'umwana n'uwo bitareba n'iki ahandi rero bafite ikoranabuhanga rituma ubishyiraho ariko ukabiproteja ujya kubisoma akabanza kugira inzira nyuramo runaka akajyayo n'ubwenge bwe bwose yabitekereje ati ndashaka biriya bintu tutaragera aho ngaho ibyaba byiza ni ukubyirinda ariko kuvuga ngo abantu bazareka kubitangaza hari n'ababikenera buriya birashoboka iyo ugiye mu mahoteli par exemple amahoteli akomeye usasangamo amacano ya za prono ariko bakayagucaginga yo wibeshye ugafungura iyo cano ngo urebe uvuga uti nta n'umuntu uhari mu cyumba cyanjye na nishyuye iyo usohotse muri hoteli ugiye kuri reception barakubwira bati hari televiziyo warebye mu cyubahiro ugatangira uvuga uti ariko televiziyo nyine nayisanze mu cyumba batoya batari shene warebye kandi yo irishyurwa bakayagucaginga numva rero muri batoya muzi iby'ikoranabuhanga abakeneye gushyiraho izo porogaramu mwareba n'uburyo ziba proteje noneho ukunze uburaya azabisure ariko yanyuze muri iyo nzira ibanza kumaza ngo rero mani ushaka kureba murakoze byose neza cyo kungurana ibintu bibi kugira ngo tumenye dukwiriye gukora ariko tumigishe sosiyete tujye tubira muri izo aspects ebyiri iteza uri zimwe gutambuka ahangaha kubimenya ubwacu ariko no kubyigisha sosiyete kugira ngo ibimenye kuki wari uvuze cyo ngo sosiyete ntaka byacitse buriya sosiyete imeze nk'umuntu ushonje iyo umuntu ashonje icyo umuhaye n'icyo arya iyo umuntu ashonje ntagira choice buriya sosiyete dushobora kuyimanagira wisitavize ukayima ibyo ngibyo biyiryohe ukayihereza ibibihe ariko biyivura iherezo yabikunda yabikunda so nyeka yuko dufashe bitanaje navuga tuti tugiye kubyamagana kuko ntacyo bitugezeho kuko niyo trend yo kumanaginga social media online media na content madafite control sose tushobora kuyisitavinga abantu bakajya bavuga bati ibintu bitambutswa mu Rwanda hari ibyanzwe ntabwo twamera nk'abashinwa ngo tushyireho polisi ziriya za great firewall tuburoke bidakwiriye ariko ibyo twakora mu bushobozi bwacu dufite intangagaciro dufite amahame dufite gutekereza neza twabikoresha tukubaka sosiyete ikurikiza ibikwiye gukurikizwa one last question bigumeze nayo ntabwo kigiye ko izo nkuru yose zigiye kumibonana mpuzabitsina ariko siganza kuri nubwo abantu bikunda ariko kubona ibyo byiganje kuko abantu bakunda kubona ubuzima bw'abantu bwa buri munsi ariko turavuga ngo tubibime tubahe ibindi nubwo batababikunda igihe kizagera babikunde
cano yanjye ndashaka kuzajya mbese mpwitura nk'abantu gukora cyane bagatinyuka buri murimo nkajya mpa interview abantu batandukanye bagatanga ubuhamya noneho nkabereka opportunities zishoboka ntumve yuko niba ufite akazi ngo mfite mpembwe 300,000 ngo nagize amahirwe ngo akazi karabuze ukumva ko 300,000 ari uzagarukiraho nkagerageza mbese message zajya zikumvisha yuko ushobora gukora n'ikindi ukabona amafaranga menshi rero nka mu gitondo hari umuntu waduhamagaye bitewe na video twashyizeho hari abantu bari abanyamakuru bagiye guhinga ubu bagiye guhinga mu Bugesera ahita duhamagara tubwira ati kugira ngo nanjye muzaze mu mpe interview nabishyura amafaranga angahe ndagira ngo mbabwire ko birashoboka ko nibyo bintu bitari byacitse ntago urumva nge ntago ndi kuvuga ngo ni message gusa ariko nzi ko nzabona n'abantu bamamazaho kuko ndi mu murongo mwiza mugerageze rero n'abasaje bakora entertainment hari abantu babareba ibintu biri serie ibyo bintu barabikora ariko nyuma abantu bababareba nanye nyimenya YouTube nange gamfa gufungura ariko abantu sinki bafungura rero tugerageze sindi umunyamakuru ariko tugerageze bisaba imbaraga ntago wabiba ikintu n'imyaka murabibona ikishyimbo gishyiramo kwibaza se kizazamuka kikagera kikazamuka kikazaho urubuto kikera kikanuma kagisarura ndumva ariyo nzira twazanyuramo murakoze kwitwe tuyikoresha cyangwa se abanyamakuru bakoresha n'izindi mbuga zindi zitandukanye ubwabyo rubanza kwibaza ku giti cyawe ikintu ngiye gutangaza kizafata igihe kinini cyane ese abo ngiye kugitangazaho ngiyewe ejo bundi isurangiza bisite bivuze ngo umaje kumenya isura yo kunza bisa nuzamenya ikigomba gutanga aho tazamera nka cyagisiga nyine nk'uko urwarurerure kuko ibyo ugiye gutangaza ejo umwana wawe bazabireba ntekereza ko umuntu agomba kwanza kwitekereza avuga ngo ndinde ese ndashaka kuba nde nubwo umuntu ashaka kuba yatangaza ikintu ari kimwe namerutse gusoma igitabo kirimo kuvuga uburyo umuntu ashaka gutangaza inkuru nitwa Gilbert ashaka kuba we nakoze ikintu runaka ushaka kunangaza iyo nkuru ibintu runaka nakoze bitajyanye nuko wenda abaturage bagomba kuba babyakira ushaka kumindurira izina muri we kugira ngo uhishe cya kintu cyiza nakoze
ikintu kiza nakoze kugira kitangirika nubwo uyu munsi nakoze ikintu kibi wende kindi nagaruka rero none ubwacu twebwe nk'abanyamakuru dufite ikosa riteye ubwoba bita igitangazo cy'itwisezerana kadomo.com igihe kimaze umugenzi wawe nawe uvuga izina yari yifashe atajya kuri YouTube asanga nafunguye account yitwa Isezerano TV ariko narashaka kugira cyo kuyikoresha mu ngo nzayikoresha namashe kumenya ubumenyi bwose buhagije kuri byo arangije asubira inyuma kandi umuntu muzima umaze imyaka hafi nk'itandatu nk'icumi mu itangazamakuru afungura Isezerano TV atangiye kujya ayikoresha nyuma yayo cyaje kubaho yashizeho inkuru itari yo ubwo bayishyiriyeho aramika kugeza igihe yagiye kundegera byageze na hano ujya muri mu bashinzwe igenzacyaha bose barahamagara ariko ndisobanura nyamara mugenzi wanjye namubwiye ngo ibyo bintu ukora si byiza icyo yasubije ni kimwe yarambwiye ngo mfite uburenganzira bwo gufungura izina nshaka urumva rero ibintu ibyo ngibyo cyishimishije nuko nabwo kitashimishije cyane niko hari ibyo n'undi mu gukurikiranwaho bijyanye n'ibyo yagiye gutanga kandi namubwiye ngo iyi content yikureho irimo no kwinjiriza izina ubwanjye bwite cyanjye we nasoza ikindi navuga nanone ukuntu bigayitse yafashe indi video ayishyira none ku Isezerano TV umuntu arahamagara w'umuterankunga kuko twabonye umuntu runaka washizeho gutya na gutya dushaka kugira ngo tumufashe mubwiye ngo ni yakanaka yahise ambwira ngo uwo muntu sinamuvugisha n'ubu sinatanga ibintu by'ibihuha gusa urumva yiciye wa wundi ndamubwira se mu guhamagarira arambwira ati wikwirwa umuza nawe rero natwe ubwacu tube professional ibyo dukora wishaka kugira ngo ukoreshe ikintu kubw'amahirwe ufite hanyuma ubyaza inyungu ku buzima bw'abantu reba fitire numva ari cyo navuga tuba abanyamwuga numara gukora business plan yawe ukayitegura neza ukavuga uti ndashaka audience ukamenya gukora audience avuga ukavuga uti iyi community irashaka ibi n'ibi ndababwiza ukuri ibintu birashoboka yavuga ikintu cya marketing hano hanze abantu bakeneye kumenya niba ari abadamu bazi kwisiga amavuta meza avaye akorwa ate uburyo ukajyaho muri kiforomo ukababwira uti produit mukora ndashaka yuko tuyikora ikiganiro from inception to finality iyi product nyikoreho ikiganiro muri kiforomo kugira ngo abantu bayimenye ubwiza bwayo bayigure wazo kiforomo ita sponsoring your product ukayaprodinga bayisponsoringa ikabona viewers YouTube ikakwishyura kandi wakoze ikintu kizima birashoboka ariko kubera ko twatekereje mu njya imwe ngo dukorere umushuturi abantu tubone amafaranga bituma udatekereza ibindi ariko birashoboka cyane so dukomeze iki kintu cyo cyamuza cya defending ibintu byaragaragaye kandi n'uyu nguyu amafaranga ya spend izo ntabwo azapfuye ubusa ukabishyira hanze ukadefendinga umuntu ukamwambika ubusa ukamwambura icyubahiro cye ukiyongera ku itegeko nshinga rihereza uwo muntu uburenganzira kuri private life na dignity abantu batangira kubarega mu nkiko amafaranga bazabaca asize ku muzayabona ni byiza kwirinda ugatangaza ikintu ufite objectivity ufite impamvu ufite amahame abigenga kugira ngo ukore ibintu binoze kandi utazagushyira mu kaga ibi nabyo ni ingenzi kugere no ku myanzuro ku kintu cya kihamera imwe tuziranye nk'abanyamakuru nifuza ko twagerageza kuko duhura nabyo kenshi ikintu cyo kubalansa inkuru niba baje bakakubwira bati kanaka ariba yaciye ibintu umuntu agafata isaha yose abigutekerereza ukaza ugashyira ku rubuga hanyuma we ntujye kumushaka nawe ngo agire icyo abivugaho ntabwo ari byiza ndabizi kenshi turavuga ngo nawe tuzamuha umwanya ungana n'uwuriya nawe anyomoza ariko icyatambutse mbere kiba cyatambutse sindi bwirengagize ko hari nabo dushaka akagusuzugura
agabantu bose bari media friend byongira ngo murabizi muhura nabyo hari ugusuzugura hari ukwima makuru wabitangaza watangaza uruhande rumwe wanabivuze kwa mushatse akatangira kuza kuvuga ngo umunyamakuru yarampararitse ariko wakurikira ugasanga umunyamakuru yari yakoze akazi ibyo ngibyo duhura nabyo ngaruke rero kuri ya privacy y'abantu privacy y'abantu nuhura n'umwana w'umukobwa ukwemerera ko uri bumufilime ukamubaza ibyo ushaka byose nibyo navuze nti mubitekereze cyane kuko ngiye kenshi yo ndeba bira bintu ndabireba njya nibaza ngo ariko aba bana ariko baba bari mu myaka runaka bajya batekereza ko hari igihe bazakura bakaba bageze mu gihe cyo kwitwa abanyogokuru ubu bazaba proud yo gusubira inyuma bareba ibi bintu ko nta uzabisiba ni ikibazo bo ntibabitekereza ariko mwe mukuye kubitekereza iyo umuntu avuze ngo mbarusha kinini ahubwo ugenda kandi ukanamushyiraho agaragara icyo kinini gishobora kuba ikibuno gishobora kuba ikirenge ariko mujye mutekereza ngo ariko uyu muntu atekereza ko azakura akabyara kandi akabyara ibi bintu bigihari no kujya mufasha abantu kubitekereza ariko na pressiye ko muri abahanga ikinyereka ko muri abahanga title zanyu zonyine ikwereka ko iyi titre yakozwe n'umunyamwuga mubishatse rwo mwaba abanyamwuga kuko niba ushobora gukora titre iri attractive binyereka ko burya wakora na chapeau nziza na development y'inkuru nziza na sheet nziza nimukoreshe buri abuhanga mu byubaka muri bugira umumaro kuko muri abahanga genda bibona titre zanyu ubwazo zinyereka ko muri abahanga ariko ubu buhanga turebe ko tububyaza umusaruro hanyuma n'amafaranga tuyashake icyo cyo murasigara mu kiganiro uko tuzayabona twabaye n'abanyamwuga twatanze ibitarimo makabya nkuru kandi makabya nkuru ariyo nkuru umva ikibuga cyacu kiragoye ndabona hari ushaka kugira icyo avuga yenda mbere yuko ngenda hano dufitemo ingeri nyinshi z'abantu batandukanye bitabiriye no nama harimo aba YouTuber n'abanyamakuru kuri nge turifuza kumenya niri yatandukaniro riri hagati y'umu YouTuber n'umunyamakuru ese ni iki turakora kugira ngo baba YouTuber biyitirira cyase biyambika umwambaro w'itangazamakuru ku nkuru batangaje bikitirirwa abanyamakuru icyo kibazo kibe cyakemuka ajya mudusubize ku cyo kibazo niho twatangiriye tuvuga ngo hari byo tutari gusubiza inyuma ariko ugiyeyo mu YouTuber ushaka kuba gukora kinyamwuga nibwira ko muri ibi biganiro hakwiye kuvamo icyerekezo umurongo runaka mu myanzuro muri buze gufata ugiyeyo nk'umuturage usanzwe ubikunze ushaka nawe gusakaza amakuru kuko itegeko rirabyemera ubwo tuzamenya uko tubitandukanya muraza kutugira inama cyo cyatumye tubahamagara ariko ngiyewe bigeze no kubimbaza ndababwira ngo nuganira n'umuntu nubwo yaba afite kamera afite na mikrofone nk'uko mugenzi wanjye yintunze hanyuma akakubwira ati ndi umunyamakuru ariko wamubaza press card asanga ntayo akaba yenda atarigeze registering ataragize ati cyenda avuga ngo ujye umenya ko waganire n'umuturage mugenzi wawe uwo nguwo nabo barabyemerewe ariko nanone nubwo babyemerewe ingaruka ntidukwiye kuzihisha nufata ubukwe bwa runaka ukabushyira kuri YouTube mutabivuganye ejo abantu bakamutukiraho azaza kuguhamagara nuvuga ngo yasomye umugeni waramuruma atamurumye kuko nicyo kiribuze gutuma viewers zizamuka icya mbere ntiwamwibwiye mu nama y'ubukwe ntiyabigusabye noneho uranabufashe nubwo ari evenoma yabereye mu ruhame ariko ni evenoma ye ntiyabiguhera uburenganzira ngo ubishyire ku isi yose baramututse bavuze ko n'uwo muntu yatwaye yamwambuye runaka ko yari yaramubenze ko yashenye urugo n'ibindi komantere urazizi hari umugabo wavuze ngo nakugarantisa ubwisanzure bwo kuvuga icyo ushaka
ariko sinakugarantisa ingaruka zabyo ni ingaruka rero zirahari kugira ngo rero turwane nazo dukwiye kuvuga ngo ese turemera tujye mu murongo wa kinyamwuga tugire n'amahame aturengere tugire n'ibyangombwa cyangwa turakomeza twikorere citizen journalism kuko nayo iriho ariko byose mubwiriza yaravuze ngo wisanzure ugire ute ngo ari kujya umenya ko inyuma hari urubanza murakoze ukora kinyamwuga bakaba accountable uko ibituvuga turaza kubitangaza muri public agomba kuba afite press card agomba kuba registered imumba registered ni iyi nokugira ngo ugire ukubaza amakosa wakoze n'igihe warenganye n'amakosa wakoze akuvuganye birumvikana so ndashaka ko kintu zo kutiganiraho cyangwa tukacyanzuraho kugira ngo tubyereze umurongo hanyuma babandi bandi bashaka gukora ibyo bakora mu makwe bagaposta ibintu by'abandi bikabugiraho ingaruka amategeko nayo azakora iki azabageze uko yakabageje so twa tugeze kuri kuri ya mahame tukuganiraho tugeze ku kintu cyitwa protection of victims of rape urabizi yuko kugirwa na muri sosiyete yacu birahari ariko uburyo tubitangazamo kuko nazo izi nkuru zikunze kugaragara cyane ubundi biragoje kugira ngo umuntu ufite munsi y'imyaka 18 identity niba yakoreye viol kuyishyira ku karubanda hari ubusobanuro bw'ibyo ngibyo byinshi murabizi abarimo abizitangazamo kuri mu buzima mvu yacu ariko si n'abari munsi y'imyaka 18 n'abari hejuru y'imyaka 18 nabo bita abafite imyaka y'ubukure majority bisaba kugira ngo banze umugire inama ese ni posting identity yawe urumva bitazakugenda ruko izi n'izi urabyemera kenshi bavuga yuko ibyo ngibyo ushobora kubikora iyo ari mu nyungu za sosiyete ariko ujya kubona ukabona umuntu ni umwana muto ufashe ifoto ye uyishyizeho uvuze uko byagenze n'ibiki byose ni byiza wenda ushobora kuba ushaka kugira ngo utangaze ko icyo gikorwa gikwiye kwamaganwa ariko uburenganzira bwa wa muntu future ye ahantu ushobora kuba uyishe kuko wa muntu niba yanabaye repta ariko aracyafite ibyiza ko azashaka afite afite ibyiza by'uko sosiyete ikeneye ku protectinga none ubikubiseho sosiyete itangiye kumustigmatize itangiye kumujyaga inyuma ya kato urumva uburyo umushenye kabiri agize kugirirwa nabi nawe ugize kumutangaza sosiyete imufasha hano imujugunye kure mu itangazamakuru dusaba yuko igihano batangaza cyangwa se bashyiraho content zigaragaza victime wa viol cyangwa se ufatwa ku ngufu kuko bakwiye kubikora with caution byaba na ngombwa ukabanza ugasoma amabwiriza agena bene ibyo bintu kugira ngo bitangaze ubishyire muri public ikintu cyo dukendaho cyane kugira ngo dufashe abantu kubimenya dusubire kuri aya mashusho kuko kenshi nimwe mwakomeje kuvuga nudity na sexual content ni ibintu bihari cyane cyane ariko sosiyete ikabikonsoma ikabyakira ndetse no kuvuga n'ubwambure bw'ubusa sexual content ibyo ari byose mwahoze muvuga bigaragara bivugwa muri sosiyete yacu YouTube for example muri polisi ya YouTube ivuga yuko bene iyo content itemerewe ibyo bita ngo explicit content igaragaza nudity cyangwa se sexual content ntiyemerewe kuri YouTube ndetse no ku zindi social media ariko batanga exception exception sinzi niba hano batayitanze ariko ushobora kubibona muri sosiyete zo munsi turaza kureba niba twayibona mu bintu bifitanye isano n'ibi bavuga yuko ibingira ushobora kubikora igihe bigamije kwigisha abantu tuvuge urugero niba ushaka kwigisha abantu uburyo murabiza amabere